Fatakumavuta Bosquizo, ndakeka yuko amaze kumva. Ahari rwose mwamureka agapfa urwo yipfiriye, ariko ntajye muri gereza, ntajye muri gereza basi. Ntago rwose, ntago nifuza yuko Fatakumavuta yajya muri gereza. Mumusayidire, mumurwaneho, mumubabarire basi ntajye muri gereza. Ndagusuje, yewe ngwaye n'ikaze, wowe ukurikiye Giro Empire, wowe uri impande n'impande, uri hirya no hino, abari mu Rwanda n'abari hanze yarwo. Singiye kuvuga ngo amahanga amwe n'amwe cyangwa mu Burayi, mvuze aho muri hose. Ndabasuhuje kandi mukomeze kugubwa neza, mumererwe neza n'ino weekend Imana igire uko ibagenzereza, ibintu bigende neza. So kuri uyu munsi rero, nk'uko mubibona, ngiye kugaruka kuri case ya Fatakumavuta. Ino case ya Fatakumavuta, ikintu narinje kuyivugaho si ikintu cya danger, ntabwo ari ikintu cya danger. Gusa ikintu nashaka kuvuga kuri ino case ya Fatakumavuta, nyamuneka, nyamuneka, aho bigeze, aho ibintu bigeze, Fatakumavuta mumudohorere basi, mushyiremo imiyaga. Aho bigeze mushyiremo imiyaga. Ejo bundi The Ben yagize atya akuramwo ikirego cye, akivanamo, yiciramo, arigendera, ariyandurukira. Abantu benshi baraseka, bamuha urw'amenyo, bagira gutya na kuriya, ubona yuko ari ibintu byabaye ibintu bidasanzwe. Kandi byari byo koko, buriya The Ben kurega Fatakumavuta byari byo, kuko yaramubangamiye cyane. Ariko kuba yarafashe iya mbere agakuramo ikirego cye, akavuga ati: "Aho bigeze reka nanjye nkuremo ikirego cyanjye, Fatakumavuta mureke arwane n'ibindi, amaraso ye ntazambazweho." The Ben yakoze ikintu kizima. Icyo nasabaga nti: nyamuneka n'abandi mugende mudohora Fatakumavuta byibuze uko bimeze. Yego yakoze amakosa, rwose yakoze amakosa, yaraburiwe yanga kumva, yakoze amakosa afatika nanditse anashoboka. Ariko aho bigeze ndakeka yuko ari umuntu nawe abona ibimuriho, abona ibiri kumubaho. Ndakeka yuko imbabazi yagiye asaba buri muntu yagiye akorera ikosa, ahari zageze iki gihe, ahari ubu ngubu zatangira kumvwa. Imbabazi za Fatakumavuta zatangira kumvwa, kubera ko uyu mugabo, showbiz yacu ni showbiz, ni ukuri ni showbiz irimo buri kimwe cyose kibi pe. Kugambanirana, gusubizanya hasi, gukorerwa amakosa, ibintu bigiye bitandukanye. Ariko aho bigeze byibuze mushyiremo n'umutima wa kimuntu basi. Mushyiremo n'umutima wa kimuntu. Reka nabyo bibeho. Mushyiremo umutima wa kimuntu, mujye munasayidirana rwose. Genda ndimo ndabivuga, ndacyari mutoya nanjye ndimo ndaza, ariko ibintu ndimo kubona kuri bakuru bacu ntabwo ari ibintu byiza, ntabwo ari ibintu byiza kabisa. Harimo umuntu bita Bayingana. Bayingana, nyamuneka rwose uri umuntu mukuru, ndakeka yuko Fatakumavuta kuba bamufunga, yego wenda hari icyo byaba bihinduye kuri bariya bakorewe amakosa, ariko rwose mushyiremo imiyaga mudohore, mushyiremo imiyaga mudohore, nawe ni umuntu. Fatakumavuta Bosquizo, ndakeka yuko amaze kumva, ahari rwose mwamureka agapfa urwo yipfiriye. Ntajye muri gereza, ntajye muri gereza basi. Ntago rwose, ntago nifuza yuko Fata ku Mavuta yajya muri gereza. Mumusayidire, mumurwaneho, mumubabarire basi, ntajye muri gereza. Icyo nicyo nasabaga.